Wa mbere tariki 27 Gicurasi 2024 umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'uburezi Irere Claudette yatangije ku mugaragaro igikorwa cy'igerageza rya PISA 2025 igikorwa cyabereye ku ishuri rya Lycée de Kigali mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali bikaba biteganijwe kwisuzuma nyirizina rizakorwa kuva tariki 27 Mata kugeza ku ya 7 Kamena 2025 umwe mu banyeshuri twaganiriye batubwiye uko babonye iri suzuma ndetse n'icyo baryitezeho. Ndumva bizadufasha kumenya urwego tugezeho ugenje n'ibindi bihugu byo hanze kubyo nyine tukamenya standards turiho twebwe nk'abanyeshuri bo mu Rwanda. Ibibazo nabonye bidakomeye ntabwo byoroshye cyane ariko ugenje n'ibyo baduha by'amasomo asanzwe biriya biroroshye ho gato. Ama exam test twakoze nagari komeye cyane ugenje ibibazo dusanzwe dukora ko ubona nyine ari nk'ibibazo nubwo ari ko ubona ari ibibazo nyine byo mu buzima busanzwe nyine bituma binyine birakorera cyane kubikora ko biba ibibazo byo mu buzima busanzwe ntibyo kuba nyine umunyeshuri utekereza nyine byimbitseho ugatekereza nyine birushijeho kurusha nyine kuvuga ngo urafata ku byo mwarimu yaguhaye ukageza gutekereza nyine ubuzima ibyo twiga mu ishuri nyine ukageza kubya playinga mu buzima bwa buri munsi. Yankurije Ernestine n'umwarimu muri Lycée de Kigali agaruka ku cyo biteze kuri iri suzuma rya PISA 2025. Mu by'ukuri iyo dutegura abana ntabwo tuba tubategura nk'abana ba hano gusa muri rise cyangwa bo mu Rwanda gusa tuba tubategura nk'abana bashobora nibura guhangana ku isoko mpuzamahanga. Rero iyo bari gukora ibi bizamini bijyanye byo ku rwego mpuzamahanga bumva ko n'abantu ubwabo muri bo bagira iyo spirit yo kumva bagomba guhangana ku rwego mpuzamahanga. Ni byiza rero ko banabitangira bakiri batoya kugira ngo bazabe abantu bakuru bashobora kuba bashobora guhangana ku rwego cyangwa gukompeta ku rwego mpuzamahanga. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'uburezi Irere Claudette yatangiza ku mugaragaro igikorwa cy'igerageza rya PISA 2025 yagaragaje umusaruro witezwe kuri iri suzuma. Isuzuma navuga ko ari isuzuma rireba uko abana bacu bafite imyaka 15 bari mu kigero cy'imyaka 15 uko bumva ibyo bakagombye kuba bumva mu gusoma cyane cyane icyongereza no gusoma no kumva imibare ndetse n'andi masiyansi. Iri suzuma ni ubwa mbere tugiye kurikora nk'u Rwanda gusa gutangira mu 2020 rigomba gutangira mu 2025 ariko mbere yaho habanza kubaho nko kwimenyereza cyangwa kwitoza kugira ngo umunsi twaritangiye bya nyabyo tube twiteguye nta na kimwe kidukoma mu nkokora. Iri suzuma rero rireba ibihugu navuga ko bisanzwe bibarizwa mu muryango wa OECD ariko hakaba n'ibindi bita partner countries aho ngaho niho u Rwanda ruri ndetse rifasha kureba uko abanyeshuri muri ibyo bihugu byose ibyo bumva n'uko babyumva no ku kigero babyumvaho bikaba byafasha rero no mu guhindura rimwe na rimwe gukora amavugururwa mu burezi kugira ibyo ugomba gukora mbese biguha ishusho nyayo y'uko uburezi bwawe nk'igihugu buhagaze. Ni isuzuma mpuzamahanga ryagenewe gusuzuma ubumenyi n'ubushobozi abanyeshuri bafite imyaka 15 bafite mu gusoma imibare ndetse na siyanse. Iri suzuma rikaba rigamije gupima ubushobozi bw'abanyeshuri mu gukoresha ubumenyi bwabo mu buzima busanzwe harebwa ibitekerezo byabo hamwe n'ubuhanga bafite bwo gukemura ibibazo. Iri suzuma rikaba rizabera mu turere 28 kwatoranijwe. Jean Damascene Nsengiyumva ku bwa Godrich TV i Kigali.